umurage TV. Uyu munsi turi hano ku Rurundo ndabona ari abaturage benshi bahamagajwe nabagiye kutubwira amazina yabo n'impamvu babahamagajemo ariko cyane cyane n'abaturage mu marango ya zaruka guhera Karongozi Rutigita ndetse na Munyi mwatubwira amazina yanyu mukatubwira impamvu mwahamagaye abantu baturage urakoze umunyamakuru yewe nitwa Ruberwa gasinzira kabandi ntumwa y'abamama bishize hamwe bahagarariwe na Aline Ingabire batuye hanze muri abanyamarango bamaze gutahuka byabaye ngombwa yuko bumva akababaro kabo bagakenera ubufasha rero mutekereza kuri ubwo bufasha bwo kubakingira kuko bari hanze ibyo ngibyo tukaba tubibashimiye uno munsi ubwo bufasha mwatanze abana abahamya bavuye kuvuga barimo paste abarevera paste barimo abashefu abo bose na bemeza yuko ubwo bufasha bwabagezeho rero tukaba tubashimiye cyane nanjye nk'intumwa nshikije ubwo butumwa bwanyu cyangwa ubwo bufasha bwanyu ku baturage ba Marango ni ukuvuga Karongozi Rutigita Munyi Gitara asigaye murakoze kandi yifuza yuko muzokomeza kubunganira kuko nanone amazu ni makeya kandi abataha ni benshi ubu ngubu bageze mu gihe cyo guhinga ibishyimbo ko barasaba imbuto kuko mubizi ni impunzi nta handi bokora amakanisa nta kinze nta ntebe nta nyango rero nanone basabye ubufasha kandi bakaba babashimiye ni mwebwe ba mbere babonye ubufasha buva kuri mwebwe abandi bose nta bigeze babafasha kuva batashe ahasigaye barabashimiye kandi nanjye ndashimye yuko uno munsi ushikirije ubufasha abanyamarango hanyuma nkawe wizewe n'abo badamu bayobowe na Ingabire sinzi uko wabonye ibindi bibazo byaba biri hariya muri ariya marango mu baturage ushobora kubabwira umunyamakuru ibibazo ni byinshi cyane nawe urabibona iyo abantu batahuka ibibazo aba ari byinshi harimo ibibazo by'ibyo bararaho harimo ibibazo by'ibiryo harimo ibibazo byo guhinga hariho ibibazo z'umutekano niyo bataje rero tukaba dusaba leta yuko yakomeza gucungera abo baturage batashe no kubaba hafi kugira ngo babone uko bahinga kugira ngo babone uko bubaka basane ibyangiritse yewe ni patereza nyamitari ntuye ku Munyi ariho mu Rutigita tukaba duhaye dushima mu byo mwadukoreye mwatubiriye neza imana ibahindisha twabaga hanze nk'inyoni ariko mwaradukingiye biratunejeje ariko icyifuzo cyacu tugashaka kubabwira ngo ntimurekere aho ngaho nanone bazanze mwadukingiye dukeneye icyo tuziriramo namwe mukabona kuko twagiye ku musozi nta muturage twahasanze cyari igihugu cy'umwirare gusa none gahasigaye no gukinga nyine ntibyarangiye aho habe n'intebe ntazo ibintu byose barabijyanye nta kintu na kimwe ibyo byose tugashaka ngo mubidukorere habe n'ibitekero barabisambuye iyo umuntu araramo niyatekeramo none banyakubahwa imana yabahaye uwo mutima mukomeze mugume mutugirire neza tuzibagirwe ibyo badukoreye abatari batwifuriza neza kugira ngo ibyo namwe imana izabibahera umugisha tukaba dushimiye n'uyu mubyeyi wahagaze muri urwo rugamba akibuka abandi babyeyi bahaye baraza abana mu mazi adakinze yitwa Irene Ingabire imana iguhereza imigisha ikintu tuzogukorera tuzokomeza tugusabira imana tuzagusengera aho wakuye imana igume yuzuze ibigega byawe kugira ngo ibyo bigega bizongere bitugereho tuzohora tugushimira urakoze uduhe n'imbuto gatutangire gatuhinge ni igihugu ga ntaho dukura imbuto nta kintu na kimwe kuko utekereza erega habe n'ibitanda byabaga mu mazu barabihongaguye ibyo byose bakenera ngo mutugirire neza ariko bakecuru
Irene Ingabire akorana n'abandi benshi muri Amerika akeneye kumva kuva mutashe hari imirimo mwari mwahinga se imyaka imeze gute kwaratangiye guhinga ariko imyaka imwe yararuze kubera ko yahuye n'izuba ariko icyabaye nyine kirageze igihe cyo kwera ariko twiringiye gakwimana bizakeze mukecu ibijumba bimeze gute kwa ijanye n'intambara twahuye nazo bibiliya izivuga ngo uvomera abandi na wazavomerwa ico kintu mukoze mukuri ibyo byatubayeho ntago twashobora kwivuga ngo tubirangize ariko umubabaro mwagize n'ututekereza uyu munsi twabonye inkunga kuko bavuye kubivuga inyango 56 ariko hari amazu bari batanze 70 hariho n'ayandi ashobora kurenga bijanye nuko abaturage bari bangana mu karere icyongeyo ko turavuga imyango hari amazu menshi atagira amajanje ayo nayo twari twipfunzemo adakwiriye abantu hari amazu bakwiye amajanje icyo kintu turasaba ngo nanone Imana yabahaye izo mbaraga nubwo bufasha nibyo bitekerezo Ingabire hamwe nubwo n'ubumwe bwanyu bw'ababyeyi mwagize icyo gitekerezo mukuri ku Imana tubasabira umugisha mwese Imana ibaheze umugisha icongeyeho mukuri turifuza ko icyo gitekerezo mukigeza no ku bandi kugira ngo nanone sitwe gusa hariho n'abandi bari ahandi n'imihana yangira isirashira ariko ku byo mwakoze tubasabiye umugisha mukuru wangize kuko bavuye kwivuga ababyeyi hano abantu bahinze nyuma abe n'imyaka ntimeze neza mu buryo duteganya kuko n'ejo hazaza nanone bitari byiza icyakabiri tugiye guhinga ibishimbo nta muntu ugira imbuto n'umwe ari ibirayi nta bihari ariko turasaba kugira ngo ukwimara izabashoboze muzakomeze kudutekereza hamwe n'imbaraga z'Imana tuzokomeza kubona ibyo muzakora naho mugisha wo turawubasabiye ku Mana Imana ibagirire neza hanyuma pasiteri nyuma yuko muhawe ubufasha bw'abadamu bishize hamwe bayobowe na Irene Ngabire hari ubundi bufasha mwari mwabonaho mutahiye ntabwo turabona kuko tuhageze abantu baraye hanze kugeza kuri umuntu niwo mwambo wa mbere ugiye gushika aho twashike nta kintu na kimwe kindi kirashika aho twahagereye muraho nshuti muraho mwarakoze bavandimwe netwa ruremesha yakubunzira ati mana Drevera wo mu Rutubita wa Krima Kadafe tuje kubashimira twabonye intumwa yanyu yaje kudusura aho dusohokiye aza gusura amazu kureba ukunda amazu yangiritse arayabona natwe tumuhesa umubare w'amazu nyine yasambuwe imiryango yashikaga ku mazu 70 ndetse nabyo ku mwango umwe araza nyuma yahashitse nyine atubwira kuko yabahaye raporo tubafasha mwabonye turanezerwa cyane kuko mwadutekereje tubabaranye umwumvisha ibyatubayeho namwe murababara kuko tubabonye imfashanyo yanyu cyangwa se ubufasha bwanyu ugeze ku myango 26 niyo twabonye byatunejeje cyane rero turabashimiye rwose pe turabashimiye kuko mwakoze kandi kuko mwatwibutse turashimye kuri ibyo mwakoze kandi tuvuga ngo Imana ibahe umugisha ahasigaye nanone n'ibindi tuzi kuko muri ubu buhunzi bwose mwakoze byinshi abagiye bakora n'ubundi hari abandi bagisigaye kandi abandi benshi nk'uko muzumva nyine kuko tumaze kubivuga Imana ibafashije nanone mukagira ukundi mworonka nanone mwasubira mukatwibuka ariko turashimye rwose mwakoze turashimye Imana ibahe umugisha ariko se Revera Pasteur ndagira ngo
mwashimye kandi mwavuze nyine ko mwabonye ubufasha bw'imyango 26 ariko ndi muhamuvuga amazina y'abantu bashobora kuba bafashije ndi tuzi nimba ari kanisa cyangwa nimba ari abantu bihuje cyangwa nimba ari umuntu ku giti cye tubonye twabonye ubufasha bw'abadamu bishize hamwe bo muri Amerika buhagarariwe na Irene Ingabire twaranezewe cyane ko mwarabitekereje Imana ibahumurije Umurage TV.